urumva ubuhanuzi bwawe. Nubwo umaze igihe kirekire utegereje, nubwo umaze igihe kirekire hari abandi baguciyeho, hari abakobwa mwiganye uyu munsi bari muri za ministeri runaka barimo barakorera amafaranga, ukavuga uti wenda birakomeye ntibyoroshye, njyewe ndimo ndareba nkabona nta n'ibihumbi ijana ninjize. Ariko nawe Imana irimo irakugaruka ikubwira yuko iki ngiki ari igihe cyawe.